Inyigisho yo ku cyumweru cya 17 gisanzwe umwaka wa liturujiya A. Bavandimwe tugeze ku cyumweru cya 17 gisanzwe umwaka wa liturujiya A. Dore amasomo matagatifu umubyeyi wacu Kiliziya yaduteguriye kuri iki cyumweru. Isomo rya mbere turarisanga mu gitabo cya mbere cy'abami umutwe wa gatatu umurongo wa gatanu n'umurongo wa karindwi kugeza ku wa 12. Isomo rya kabiri turarisanga mu ibaruwa Pawulo mutagatifu yandikiye Abanyaroma umutwe wa munani umurongo wa 28 kugeza ku murongo wa 30. Evangeli ni ya Yesu Kristo uko yanditswe na Matayo umutwe wa 13 umurongo wa 44 kugeza ku murongo wa 52. Aya masomo aradusaba gusaba igikwiye mbese nk'umwami Salomoni uko yabigenje ndetse na Yesu akaba abidutoza mu ivanjiri uyu munsi. Ikindi aya masomo matagatifu adusaba ni ukunga ubumwe na Yesu Kristo kugira ngo tuzibanire nawe mu bwami bw'ijuru. Isomo twakuye mu gitabo cya mbere cy'abami batweretse uko Uhoraho yabonekeye Salomoni ninjoro mu nzozi akamubwira ati nsaba urumva naguha iki. Salomoni nta kindi yasabye kitari umutima ushishoza. Yaragize ati ha rero umugaragu wawe umutima ushishoza kugira ngo ategeke umuryango wawe asobanure icyiza n'ikibi. Icyo rero Salomoni yasabye cyashimishije Imana. Imana iramubwira iti kubera ko unsabye ibyo ukaba utisabiye ubugingo burambye nube wisabiye ubukungu kandi ukaba utasabye ko abanzi bawe bapfa ahubwo ukaba wisabiye usobanukirwa kugira ngo utegeke utegekane ubutungane nguhaye umutima w'ubwitonzi n'ubutungane ukazasumba wakubanjirije n'uza gukurikira wese. Uyu mwami Salomoni tumwigireho kumenya gusaba igikwiye kandi kiboneye gishimisha Imana. Yesu Kristo akoresheje imigani aratwereka uko ingoma y'ijuru iteye kandi ko ifite agaciro gakomeye. Yagize ati ingoma y'ijuru imeze nk'ikintu gifite agaciro gakomeye gihishe mu murima. Umuntu iyo akiguyeho yongera kugihisha akagenda yishimye agatanga ibyo afite byose akagura uwo murima. Arongera ati ingoma y'ijuru imeze nk'umucuruzi washakaga amasaro meza yabona isaro rimwe rifite agaciro kanini akagenda akagurisha ibyo atunze byose maze akarigura. Yesu rero ahereye kuri iyo migani aratwereka agaciro k'ingoma y'ijuru ko iruta ibyo dushobora gutekereza byose ndetse n'ibyo dushobora kubona ku isi byose. Aratwigisha ko ingoma y'ijuru isumbije kure agaciro ibintu byose dushobora gutunga hano ku isi. Koko rero ifite agaciro gakomeye karuta byose na bose. Uwamenye agaciro kayo agurisha byose agatanga byose kugira ngo ayitunge. Twebwe rero tuyishakashake tuzayironka kuko ntabwo iri kure yacu iri muri twebwe rwagati. Iyo ngoma y'ijuru ni Yesu Kristo wapfuye akazuka w'inzira ukuri n'ubugingo. Kubana nawe kuba muri we nawe akakubamo nta bundi buzima cyangwa se undi mutungo bihwanye wabiruta.
nta kindi twagakwiye gusaba, nta kindi twagakwiye guharanira kitari ukwibanira na Yesu Kristo mu bwami bw'ijuru. Muririmbyi yararimbye ati, waba wararuhiye iki wa munsi utabonye Yesu? Undi aragira ati, kutazajyayo ni igihombo, kuba warasenze ukaririmba maze ugasigara, utazajyayo ni igihombo. Bavandimwe, uwo waba uri we wese, ibyo waba ufite byose, ibyo wakora byose, nubona ubwami bw'ijuru ntacyo byaba bimaze. Nubwo ababyumva ari bake ndetse na benshi bikaba byarabihishe, kuko usanga hari benshi bagurumana baguru kuko usanga hari benshi bagurana ingoma y'ijuru ibintu, amafaranga, inshuti n'ibindi nk'ibyo. Mbese ugasanga bameze nk'abariya bagurishije uriya murima cyangwa se ririya saro rifite agaciro kubera kutamenya agaciro kabyo nyakuri. Abamenye agaciro kabyo bagurishije byose kugira ngo babitunge. Bavandimwe, nimureke dukore ibishoboka byose kugira ngo ingoma y'ijuru itazaduca mu myanya y'intoki. Duhore twunga ubumwe na Yesu Kristo, kandi dushishikarire iteka gushaka umukiro atanga. Iteka duharanire ko ibyo dutunze bitaduhuma amaso ngo bitubuze ingoma y'ijuru. Kuko Yesu niwe utubwira ko tugomba gushakashaka ubwami bw'ijuru, ibindi byose tukazabigerekerwaho. Umubyeyi Bikira Mariya wemeye kwegukira ingoma y'ijuru, nadufashe kandi adusabire iteka kurekura iby'isi bidukurura cyangwa se bituboshye, maze twakire ingoma y'ijuru iri rwagati muri twe, Yesu Kristo umwami wacu n'umukiza wacu. Tumutuze muri twe, yibere muri twe, natwe muri we. Uwo mubyeyi Bikira Mariya, nadusabire kujya dusaba igikwiye iteka, nadusabire kujya tusaba igikwiye iteka kandi kinyura Imana. Mwese mbifurije icyumweru cyiza. Mwari kumwe na Diakoni Tuyishime Epafrodite, umudiakoni wa Diyoseze ya Kabgayi, paruwasi ya Byimana.